Bakunzi b'ikinamico, mwaramutseho. Uyu munsi itorero rya Siniyatubi ryabateguriye umukino witwa "Amagara Arasesekara Ntayorwa". Muri uyu mukino mugiye kuyumvira umunyeshuri Biryaningonera ukuntu yoheje mugenzi we Mangwende, bakajya kogera mu ngezi, bikarangira umwe ahasize ubuzima. Nimwiyumvire umukino. Ayiga we, ayiga da, oh. Chérie, chérie Agnès, umeze ute? Meze neza, mugabo mwiza. Waramutse se? Waramutse ute? Naramutse rwose. None se wabyutse bya byana bikaja ku ishuri? Mangwe, Mangwe, warukenya we! Ye. Uje kwiga? Ye. Ubundi si ubwo buriri sha manza umuntu aje aragushakira ibishashe akabikubinda, cyangwa umuntu akagura bya bipa ajya ni parembisi, ni pampegisi, ni ibiki, nibyo umuntu aje arara akubinze. Muraho. Ego. Mangwende yagiye ku ishuri ngo tugende se? Oya, na yari yagera. Undi siko ndi kurubyutsa rukanga kubyuka. Nca mubyutsa, ndi kubona amasaha ageze, tugende tudasanga twakerewe. Mangwe, byuka uje kwiga. Anita, nawe byuka muje kwiga, muve mu ubwo buriri. Ndaje. Mangwe ntiyaganze mu ubwo buriri? Oya. Nangize cabuganzemo, umuntu ajaje ararubinda pampe parate, ego mani. None se Mangwe, bimeze bite mwana? Ni sawa mani. None se mwa twagenda turi kwikinira agapira mwana, uri kubona mbe dahari? Nze nkazane tugende turi kwikinira. Mangwe, wibeshe ukinire mu muhanda, ndabibwira mama, ndabibwira mama. Mwana Anita, nubivuga ubwo uraba uri Yibeshe, none ndavuze ngo uva mu muhanda cyangwa mbibwire mama. Mwana. Gakina umuja. Ngoza no gwa mupira twikinira. Wibeshe, wibeshe, va mu muhanda. We, mwavuye mu muhanda sha! Bari batugonze mwana, ntituzongera Mangwe, gukinira bava mu mu muhanda. Ntituzongera Buriya nibaze. gukinira mu muhanda mwana. Muze hano sha. Nitwa Witwa nde sha? Njyewe nitwa Biryaningonera. Wowe witwa nde? Mangwenda. None se nk'abana mwe ko muri gukina mu muhanda, buriya muzi ingaruka zabyo? Oya. None munege amatwi mbabaze neza, si byose? Eh. Buriya ingaruka zo gukina mu muhanda, bashobora kukugonga ukaba wapfa cyangwa se bakakuvuna akaguru, sibyo? Yego. Nawe se ubwo urumva umwana ungana nkawe bakuvunnye akaguru, urukumva utaba ugize ibibazo? Yego. None se upfuye mu rugo se baba baguhombye? Yego. Rero ingaruka zo gukina mu muhanda ni izo ngizo, ntimuzongere gukina mu muhanda pe. Yego, urakoze. Reka ubwo dukomeze ku ishuri. Ngaho mfata ayo makayi mujye ku ishuri. Eh. Mwaramutse abanyeshuri. Yego. Yego. Hajya igihe duherukana, duheruka kwiga kuki? Duheruka kwiga ku munyeshuri wagiye koga mu mazi, ngo ariko koga mu mazi ni bibi. Ibyo twabivuganyeho ra. Pfukamaho. Biryana ingonera, biryana ingonera, ugiye kutubwira ingaruka zo kwidumbaguza mu mazi no kugendera mu muhanda. Yego tica, kogera mu mazi bikura ba mukerarugendo, byinjiriza amadovize igihugu. Murasya hasi, pfukamaho. Twagiye. Mangwende, Mangwende, tubwire ingaruka zo kugenda mu muhanda, kwidumbaguza mu mazi. Biteza urupfu, biteza impanuka. Ibyo ngibyo byo urabikoze, jya kwicara. Barabo barasya hasi mpaka amasaha 2 garangiye. Twagiye. Bimeze bite se mani? Bimeze bite mani mayira? Ni sawa mani. Mwatwaye tuburanyeho. None se bimeze fresh se? Sha, mwa uzi cyati cyo cyadupfukamishije ngo dusye hasi mwana. Mva rero nje mani, nje amazina yanjye bahita amayira, kanze mbabwire akanama ka kigabo, twigire koga nta twagenda se? Twigendere mwa, uzi ko ari byo. Mwibeshe mujye koga, ndabibwira ababyeyi banyu. Ariko mwana wowe buri kintu cyose uzajya uraregana. Mangwe, wowe wibeshe ugenda, ndabibwira mama, ndabibwira mama. Nanjye nubivuga ndakubwira ko wagiye urarira uruteke mu muhanda. Nta kibazo, mugenda, ariko ningera mu rugo ndabibwira mama, ndabibwira mama. Bwa mwana, twegendera koga tugere twegendera. Kanitahira. Papa bijyana ingone, uraho? Muraho ani. Ndaho. Ko ndi kubona udatahanye na basaza bawe, byagenze bite? Uzi iyo byatorome. Bagiye he? Byagiye koga. Ntabwo wambwira ko bagiye koga ku ngezi. Nabibyiye byanga ku. Ugiye kumbwira ko n'ibiryana ingonera yagiye koga? Iyi byagiye byose. Ego mana, umva mugabo wa mwanyumvira, nyumvira ukuntu byagenze. Ndagira nte ayiga data we Narabivuze, narabikubwiye. Mayira yabyosheje, byagiye byose. Bagiye bose. Ariko mana yanjye, ibi ni ibintu. Ndagira nte mana yanjye, ubu Ariko mana we, muradutabara, muradutabara, biryana ingonera narahamye. Ayiga mana we, muradutabare. Ayiga we, ayiga, ayiga, ayiga. Kamegeri, hamagara. We muhamagare kwa Kamegeri baze, dore bijyana ingonera yarohamye. Ayiga data, kanze bahamagare. Wizi icyo cana ca Gasipari, Gasipari, Kamegeri, kanzemo telefone numve nimba biracamura. Karame, karame, Gasipa. Wamenye ibyago twahuye nabyo. Haba. Ntabyo uzi. Ubwo abana bacu bagiye koga, ngo none ngo bageze iyo hepfo kugeze, ngo biryane ingonera hasi yaruhamye wa mwene Gasipari. Oya we, ntumbwire gutyo none ndi kumva. Rwose sinzi ukuntu. Kuko uri kuvuga ibyo bintu ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Rwose chérie, mugore nkunda. Ibyo ntawe wabimbwira rwose. Umwana wanjye uramubyara, uramubyara, ibyo si. None se mwana mukunzi, Mana we. mukunzi, reka manze nkubwire, sibyo? Yego. Ninjye wohereje ku mugezi. Umva. Babijyana ingonera bagiye. Bagiye he? Bagiye ku ngezi koga. Cyangwa nibyo siko ari kuvuga he? Umva, yamubyara, yamubyara rwose. Nababwiye banze na mangwende yananiye, yananiye. Ariko kiriya gikenyamana sha, umva, nararumbije. Ariko si ubu mana yanjye. Ariko mana, bijyana ingonera ntabwo yazaga kureba mana. Mana, sinzi uko yaje mana, uriya mwana sisa na. Urakurira iki? Urakurira iki? Ni uburere mubaha. Ceceka, navuze ngo ziba. Abagabo rero wajyana inka bapfa. Cyo buriya ni wa mugore urira unesha umutwe. Oya, ntajya kunyihanganisha. Ntabwo tujye kureba, ihangane. Cyo mugenda, nje sinajyayo. Murasanga nagiye mu kagozi, nje murasanga nagiye mu kagozi. Na mwana Mayira, ubonye ibintu biduteje kuja koga mu mazi. Ubu mangwende turamubuze, noneho tuzongera kwiga turi twenyine. Oya mani, ubwo ntatwakongera kuja koga. None se ubwo bundi ariko koga nta wabicikaho. Ariko mwana, oya mangwende, koga tugomba kubicikaho tukiga. Cyo tuje ku ishuri turebe uko biri. Ntituzongera no gusubira koga. Nk'ubu dusubiyeyo nkaba ndapfuye cyangwa urapfuye, inshuti zacu zose twaba zidushizeho. Oya, nubwo nakurega kuja ku ishuri kuko amagara araseseka ntayorwa. Ubwo rero ubwo twisubira tuje turaja kwiga. Nadusoreje umukino, murakoze.